inkotanyi zaje zitubwira ko zituzaniye demokarasi, ko nta muganda uzongera kubaho mu gihugu, ngo umuganda wari mu bida none basigaye bakora gatatu mu cyumweru. Batubwiye ko bazatuzanira demokarasi, none baratuziritse bya hatari nta munyarwanda ubiyobewe. Muri iyi myaka 30 bari baradusezeranyije vision 2020 ngo buri munyarwanda azabatunza imodoka muri 2020 ni turimo, none 2020 igeze abanyarwanda basigaye bari imbwa. Twarapfushije, twarakubititse, abantu baratikiye kuri iyo tariki, bapfa bicwa, barashwa amasasu, bakubiswe za harya kakandu kwitwa ngo cyakandoya, baziritswa amashashi ku mutwe, bahambirwa amaboko mu mugongo. Birakomeza, abantu bararaswa, bategwa za mine, bategwa za grenade, 94 umuhoro uvuza ubuhuha mwoka byaramo. Birakomeza, amabomba agera za Gikongoro, za Kibeho, arambuka agera muri Kongo, n'ubu abantu baracyanigirwa muri South Africa, imyaka 30 y'urupfu, imyaka 30 yo kubohwa n'urupfu, imyaka 30 yo kugendera mu gicucu cy'urupfu. Icyakora irangiye uwatangije urugamba, kuko niba rutangije, kuko undi yapfuye ku munsi wa mbere cyangwa wa kabiri, nawe agiye. Nicyo gitangaza, 30 irifunze neza na Kagame yarapfuye. Nguwo Kizito Mihigo yarahanuraga, arakomeje arahanuye, imyaka 30 irashize uyu munsi. We yaririmbaga, nanjye nkamushyigikira, ngo RPA yaduhaye icyizere, ngo no murava wo gutsinda urugamba. Uko niko yabaririmbaga, yifuza ko batera imbere, ariko agakomerezaho ati ntimwishuke. Urugamba rwo kwibohora ntirurwanwa n'imbunda gusa. Ubwo rero aho abigeze hanyuma y'imyaka 30 dushobora kumva icyo Kizito yaririmbye, dushobora kumva icyo yahanuye. Hari umuvandimwe hari haruguru nyandikiye ambwira ati wambaye kuri ako kawayino uri gusomaho, ngo nago ni muri kawayino ndi gusomaho. Muvane ntabwo ari wayine, ahubwo nigeze kuvuga ko mfite ingeso yananiye rwose, nkunda koka cyane kandi koka kanyica vesti. Ngwe dore ni koka rwose, ntabwo ari ka wayine wapi, nta nubwo ari ka koka k'abapasiteri, nta kirimo rwose, nta kirimo. Ni ka koka gasanzwe gusa, hari igihe nkavaho ngo ntiyongere ibiro, ubundi bikananira nkongera nkagasubiraho nk'ubu nagasoma nkumva ngize morale. Nuko rero basi uragendesheje, ntabwo vesti n'ufite n'amada gusoza, ariko ka wayine singwaho kuko ni ka koka. Wowe uri umudamu kunywa koka ni bibi cyane. Ndabasuhuza abandi bose, harimo witwa Padiri Mukuru, namusuhuje Padiri Mukuru, ndasuhuza Ntwari Ravi, ndasuhuza Rina, ndasuhuza Angie, ndasuhuza Fred ndakureba hariya. Fred ntibumva, ngo niko witwa ntibumva. Ndasuhuza Perepetwa Dusenge, ndagusuhuza rero wowe Nsengiyumva Emmanuel, nakubonye ko ari na Sankara Mandela. Mariana we birasanzwe, Mariana muri Amerika komere cyane. Joe neza, komera ariko sinajya nkubona cyane. Joe bite byawe, amakuru yawe? Bebe Vestina warahari rasanzwe, kubw'Imana Sankara twavuganye. Jean Valjean na Esperance na Mukankiko, mukomere. No Mutabazi uriya nambonye nzuwariwe. Komera Mutabazi. Hanyuma na Tarisisi ndagusuhuza rwose, kimwe na Clementina. BC nawe nakubonye, na Mariki na Mupenzi, nababonye mwaje mwese murahari, kandi hari impamvu yo kuza rwose, nababonye. Ba safe nababonye, babandi bo mu nkambi ya Nakivale pfiri ya ruguru wacu, nabo ndabasuhuje. Mukomere mwaje kubera ko itariki irakomeye, ariko itariki ni ya mbere z'ukwa 10. Itariki ya mbere z'ukwa 10 ifite igisobanuro gikomeye mu mateka y'u Rwanda. Niyo mpamvu Kizito aririmba inkotanyi zo ntizikimenya kwiririmba, noneho sinzi iyo zacengeye, noneho habe no kuririmba itariki ya mbere z'ukwa 10, imyaka irashize 30 ifunze. Icyo tuyibukiraho ni iki? Uwo munsi kuri iyo tariki, ruguririya ku mupaka wa Uganda, niho amasasu ya mbere yatangiye kurasirwa, arashwe n'abana b'abanyarwanda barasa abandi bana b'abanyarwanda. Guhera kuri iyo tariki mu Rwanda hatangiye andi mateka adasa nayo twaramenye mbere. Amateka yo kwiruka, amateka yo gupfakara, abapfakazi ba mbere muri iryo joro baratangiye.
imfubyi za mbere muri iryo joro ryaratangiye ku mpande zombi, n'abanyarwanda barwanaga, yego harimo n'abagande, ariko n'abanyarwanda by'umwihariko barwanaga. Abanyarwanda batangiye kwiruka, hari abirutse kuva icyo gihe n'ubu barakiruka, imyaka ishize ari 30 ntibarashyika iyo bajya. Barirutse bavuye iyo za Mutara, za Byumba, baramanuka bagera Nyacyonga, baramanuka bajya Gitarama, bajya Gikongoro, bajya Cyangugu, baramuka muri Kongo, bafata amashyamba, baragenda bajya Central Africa, baramena bajya muri Australia, n'ubu baracyagenda, hari abakigenda na n'ubu imyaka 30 abanyarwanda baracyagenda. Amasasu yarashwe icyo gihe yaduhagiye ngo icyizere n'ibyo kizitari kuririmba ngo by'uko urugamba tuzarutsinda, hanyuma abantu bakabona ubwigenge. Inkotanyi zaje zitubwira ko zituzaniye demokarasi, ko nta muganda uzongera kubaho mu gihugu, ngo umuganda wari mu bida none basigaye bawukora 3 mu cyumweru. Batubwiye ko bazatuzanira demokarasi, none baratuziritse bya hatari, nta munyarwanda ubiyobewe. Muri iyi myaka 30 bari baradusezeranyije vision 2020 ngo buri munyarwanda azabatunza imodoka muri 2020 ni turimo, none 2020 igeze abanyarwanda basigaye bari imbwa. Ntabwo iyo video ndi buyiberekeza ibereka ubutaha mu ijisho, mu kiganiro ijisho rya rubanda. Abanyarwanda muri vision 2020 kurya imbwa, twarapfushije, twarakubititse, abantu baratikiye guhera kuri iyo tariki, bapfa bicwe, barashwa amasasu, bakubiswe za harya kakandu kwitwa ngo cyakandoya, baziritswa amashashi ku mutwe, bahambirwa amaboko mu mugongo. Birakomeza, abantu bararaswa, bategwa za mine, bategwa za grenade, 94 umuhoro uvuza ubuhuha mwokabyaramo. Birakomeza, amabomba agera za Gikongoro, za Kibeho, arambuka agera muri Kongo. N'ubu abantu baracyanigirwa muri South Africa, baracyane imyaka 30 y'urupfu, imyaka 30 yo kubohwa n'urupfu, imyaka 30 yo kugendera mu gicucu cy'urupfu. Icyakora irangiye uwatangije urugamba, kuko ni warutangije, kuko undi yapfuye ku munsi wa mbere cyangwa wa kabiri, nawe agiye. Nicyo gitangaza, 30 irifunze neza na Kagame yarapfuye. Hose bari guhimbaza iki uyu munsi wa Inkotanyi? Wambwira Inkotanyi zikubitiro za zindi zemeraga ko ari cyo ziri kurwanira, zari zikwiye gufata ijambo, zari kwikuza hano tukaganira. Bana nibura bavuga mu Rwanda bakanyura i Burundi bakagenda, abarokotsa agafuni, nibura bumva ko hari icyo bagiye kurwanira, hari ubwigenge bagiye kurwanira, hari uburenganzira babujijwe bagiye kurwanira. Wabamba ubu ngubu tukiganirira, wabamba tukaganira. Ugereranije umunsi urusasu rwa mbere rwavuze, ukagereranya u Rwanda n'urw'ubu, nta utaca urubanza, n'umwana warayavutse yaca urubanza. Yavugisha ukuri akavuga ati icyo gihe hari uburenganzira twabuzwaga, icyo gihe ntabwo ibintu byari sawa, uburenganzira bwa kiremwamuntu ntibwubahirizwaga, haba hariho ivangura akarere, hariho ivangura amoko, ariko twariho. Wenda ntitwariho uko tubyifuza, ariko twariho. Ntitwapfaga buri munsi, ntitwicwaga buri munsi, ntitwakubitwaga agafuni, ntitwafungwaga umunwa burundu. Washaka gucuruza yaracuruzaga, iyo bakwimye akazi ka leta waricururizaga, bakwimye ishuri rya leta, dore ko n'imyanya itari ihagije n'ubundi kuri bose, ukigendera mu ishuri rya prive cyangwa ukarihimba, bakakureka ukabaho. Nikose washaka kuva mu gihugu wigendera ukagenda, ntawe gukurikiranaga ngo ujye kugutsinda mu nkambi. Nta munyarwanda n'umwe wigeze atsindwa mu nkambi y'impunzi. Hari abagiye muri 59 bazatanga abagabo bavuge ko ari bo bigeze basanga hakurya bakajya kumutsinda iyo yigendeye. None dore aho tugeze mu myaka 30, tugeze habi, tugeze kure, tugeze aho tuyoborwa n'umurambo. Umuntu ahahamura abantu akabakuramo umutima kugeza igihe apfa, agakomeza akabayobora yaranapfuye. Ntihagire ukopfora, ntihagire minisitiri ukopfora, ntihagire umudepite ukopfora, ntihagire umucamanza utera hejuru ngo avuge, ntihagire umunyamakuru utinyuka kubivuga ari muri icyo gihugu. Igihugu cyokamwe n'urupfu, igihugu cyokamwe n'urupfu, kiyoborwa n'urupfu. Ndumva ntari gukabya, abanyarwanda bose bamaze, twese ducanye ku maso, ubu dusigaye tubona nta waduhimbira, twese turabibona. Imyaka 30 yapfuye ubusa, ngo hari ibyiza twagezeho. Imihanda, Diane, uriya mwari witwa Diane yaravuze ati kubaka imihanda ntawe utayubaka, na shitani yayubaka. Kubaka amazu byaba byiza, ariko icyambere no kubaka abantu, no kubaka imitima y'abantu. Urasenya imitima y'abantu mugiye kubaka imihanda, iyo mihanda se ninde uzayituramo, ninde uzayigendamo? Imyaka 30 yo gusenya, nizere ko 50 itazageraho. Imyaka 30 yo gusenya imitima y'abantu, yo gusenya abantu, mbese ukabasenya, ugasenya abahutu, ugasenya abatutsi, ukabarangiza. Imyaka 30 yo gusenya abantu. Niba hari abo muri FPR cyane abari kwikubitiro banyumva, ngira ngo barabyumva neza kundusha.
abumva ukuntu wenda harimo abana bahagurukijwe n'umutima mwiza wo kuvuga ati reka twitangiye nidushaka tuhagwe ariko igihugu kizabe kiza kurushaho ntabwo ari ukuvuga ngo kizasubira inyuma noneho badukanyage abo ngabo turwanirira badukanyage baturangize imyaka 30 irashize banyarwandakazi uyu munsi twari dutegereje ko abo ngabo barwanye abo ngabo bafashe igihugu bagira n'akajambo keza batubwira ati dore iki imyaka 30 ishize imaze nabwo guceceka kwabo no kuvuga bari mu mpuha gusa impuha zo kurengera umurambo navuze mbone bihuha bicicikana hari wabinyoherereje ngo ngo murabizi ejo ndi baratubwiye ngo president ngo yagomba kujya muri Amerika president Kagame ngo aracyariho ngo aracyahumeka ngo yagomba kujya muri Amerika bucye ati ari inama ikomeye cyane ituma atajya muri Amerika yanga kujyayo nyine yanga kujyayo ko batubwira kubera ko afite inama ikomeye cyakora iyo nama nanjye nayijemo nta president nabonye nazanye na Freeman mwarabibonye twaraje turareba dusanga nta n'umuntu uri muri iyo nama nta wari uhari nitwe gusa twari duhari na president uri kuvuga dusanga no muzimu turitahira ni ibyo nicyo ariko abantu bazi kubeshwa kabisa abantu bazi kubeshya Rwanda ariko inkotanyi zizabeshya imyaka 30 zibeshya inyuma ntibijye bishira noneho byarashize ariko ziri kwisubiramo yamaye ijana y'inkotanyi yararangiye kera noneho ubu bari gusubira mu bya kera bitagifatitse ntawe ukibyemera kubera ko hagataho natwe twacanye ku maso inyenyeri ziraka ku maso barabeshya n'umuturage usanzwe akabamenya igihe cyararangiye kibinyoma no kubeshya imyaka 30 ni myinshi cyane bati president azajya muri Amerika batereka dango yayoboye inama ya FPR none havutse igihuha cya hatari bibagirwa kugisinya nibura ngo bapfe gushyiraho Tom Ndahiro wagowe ngo apfe kusijya ko ari we wabyanditse wenda ko ari we muhanga mu byerekeye gutegura jenoside no kwishyira mu bikorwa yibagiwe kubisinya ngo president ngo yaramaze amezi 7 atava mu gihugu ngo none ngo yafashe indege ngo barenda kugera ngo muri Amerika abantu bose bahagaze hari abanyereza message ngo uze kuturebera niba yashyitse ariko sabazimu bafata indege mu kabyara ariko abanyarwanda muzabwirwa kugeza rya abazimu bafata indege icyo gihuha cyo kuvuga ngo yagiye muri Amerika no kugira ngo bamukurireho ko abantu bategereza kuri iyi tariki ko ari ikintu yavuga kizima nk'umuntu w'umugabo uyoboye igihugu nk'uko ejo bundi bavuze bashyizeho inama ya FPR itabayeho kugira ngo atajya muri Amerika ubu noneho bashyizeho ko yaragiye muri Amerika ngo indege bayibonye mu kirere kugira ngo batamubaza ngo kuki nta jambo wavuze nibyo basigaye bacengacenganamo twese tubireba basigaye bameze nka wa mwana ubona icyago imbere agahita yipfuka mu maso gutya ngo yakuraho nuza agasanga icyago kiracyahari FPR nasigaye ibeshya igasanga twese tumeze gutya ducanye ku maso twabibonye kwa imyaka 30 abantu babeshya yaba babeshya gusa ntibica abantu cyakora yaba babeshyaga ntibica abantu ariko se ikinyoma aranica byanze bikunze iyo ubeshye ukabona ko bakubonye urabica babibonye imyaka 30 niyo tumazemo dutyo biragoye kuvuga ngo mu myaka 30 ari byiza byakozwe ababizi bazabivuge kubera ko gusingiza amazu n'imihanda uretse ko n'ubundi bitari bivuze mu Rwanda icyo gihe ntago ari amazu yarabuze nta nubwo ari imihanda yari ibuze wasenye imitima y'abantu ntacyo warubatse na busa wubatse abantu ukabubaka wenda bimaze akazaza buke buke waba uri umuntu w'umugabo nawe guhera ku bantu urimbagura muri iyi myaka 30 twapfushije abantu barenga miliyoni 2 b'abanyarwanda miliyoni 2 bishwe atari babandi bapfa ku buryo busanzwe ari abaguye mu Rwanda ari abaguye muri Kongo umubare w'abantu bishwe kubera FPR ntabwo uzigera umenyekana umubare nyakuri ari kurenze miliyoni 2 z'abantu bapfu ku ngoma zose zabayeho ushizemo na rucunshu ntagiye twigeze dupfusha abantu bangana gutyo no mu gihe cy'intambara ntagiye twigeze dupfusha abantu miliyoni zingana gutyo bira ya FPR mu myaka 30 ni miliyoni 2 z'abanyarwanda ugerecho na miliyoni 6 z'abakongomani ni miliyoni 8 z'imirambo ngiyo bira ya Paul Kagame mu myaka 30 miliyoni 8 z'abanyarwanda n'abanyekongo niyo mpamvu abanyekongo bashyushye ariko si n'abanyekongo gusa n'abandi bose bashyigikiye ubutabera ya raporo basohoye hakiza abazungu bazi gukora hashize imyaka 10 bayizukuye bayikuye mu kabati yitwa raporo mapping yakozwe mu kwa 10 tariki ya mbere zo kwa 10 nanone ku tariki ya mbere zo kwa 10 hashize imyaka 10 mu 2010 iyo raporo ivuga ngo Kagame n'ingabo bakoze genocide muri Kongo hasigaye gushyiraho tribunal gusa ngo ibyemeze iyo tribunal niyo bashaka gushyiraho rero hari umuntu w'umulideri hariya ukunda amahoro uri kubishyigikira kandi tugomba kumushyigikira ikimbabaza gusa nuko aba bayobozi bacu bazisanga bose muri gereza nk'intera hamwe none batari na gereza yo mu Rwanda ngo abantu babagemurire gereza yo muri Kongo cyangwa ahandi aho bazaba bakize iyo ngiyo nkuko nabandi bafungiye ahandi abo bise intera hamwe bafungiye ahandi bo bakagenda none nta n'ubutegetsi bwakurikirana kuko ngewe ndamutse ndi umuyobozi ibyaye ikibazo irakirigata abanyarwanda niyo yabarakoze ibyaha bingana gutaho yafungirwa hose najya kumusura najya kumureba
ariko ndamutse mbishoboye nasaba ko nafungirwa mu Rwanda kujya gufungirwa mu mahanga. Ibyaha yabarakoze byose yaba ari umunyarwanda. Ibyo rwose nabirwana. Bagiye kugira ikibazo nta butegetsi buhamye dufite mu gihugu, babafate babajyana muri cyo indege zizajya zimanuka zije kubareba zibatora zibajyana no mu myobozi zabakuramo. Dufite ikibazo gikomeye abanyarwanda kandi iyo ni bira y'imyaka 30 ya FPR naho tugeze igiye kurangira babafata bose babajyana. Uwabarengeraga yarapfuye nta kundi babigenza ni Paul Kagame uyihagararagaho akaba yarabakoze agatendo agashyiraho ubutegetsi badashobora gusimbura. Nta muntu uzasimbura Paul Kagame muri cyo muzareba nuzabigerageza zapfa muri uwo mwaka. Ubutegetsi umuntu yagiye mu myaka 30 niko navuga abwidoderaho mu widoderaho ikoti. Ntiyagira umuntu numwe yubaka wamusimbura ngo abe umukuru w'igihugu kuko nawe uko yari yubatse byari bitangaje. Uko umutima we n'umugongo bwe byari byubatse mu byerekeye kuyobora byari bitangaje ntawe yabashije kubika. Simpamye ko n'umwana we yabimuhaye ku buryo yamusimbura. Nta wasimbura Paul Kagame. Yandirimbo ngo nta wamusimbura banza ari we himbi. Nta wamusimbura ni Paul Kagame baririmba. Uko yayoboye biratangaje. Nawe ufate imyaka 30 bira miliyoni 8 z'abapfuye z'abishwe. Murumva bisanzwe. Nta wamusimbura. Nanjye sinkeneye kumusimbura muri ubwo buryo. Bira y'imyaka 30. Bira yo kwiruka abanyarwanda bakiruka umutima ukabava mu gaca mu kanwa ukagwa bakongera bakawutora bagakomeza kwiruka twarirutse imisozi twarataganda. Ubu dore nicaye ku birometero 8,000 niruka nanjye 8,000 nagerageje gushaka gusubira mu rugo rekana arambuza. Imyaka 30 abanyarwanda biruka amasigamana biruka n'amaguru bayabangira ingata muzi ibyo bita kubangira amaguru ingata nibyo abanyarwanda bakoze kuyabangira ingata. Kuyabangira ingata arabagira ngo nukwiruka cyane oya nukwiruka ukananirwa no ugafata ingata kubera ko amaguru aturitse ukayabangira ingata kugira ngo ugerageze kugenda. Ntimwabibonye mu mashyamba sa twagiye uretse ko ngiye ntagiyeyo da ariko abavandimwe baragenze narababonye birahagije. Nagize amahirwe ariko dore nanjye aho ngeze niruka ndakiruka n'ubu imyaka 30 yo kwiruka. Ubu rero abanyarwandakazi ubutumwa ngiye bafitiye ni bumwe. Ntabwo dushobora kongera gutangira imyaka 30 twirukana none ntibishoboka. Ni ngombwa ko kuri iyi tariki y'uyu munsi dutangira indi gahunda yo gusubira mu gihugu. Ni ngombwa ko dutangira urundi rugendo. Noneho ni urugendo rw'impindura mitegekere. Urugendo rw'impindura mitekerereze turumazemo iminsi tuvuga ko tugomba guhindura imyumvire tugacana ku maso bakareka kutubeshya buri munsi ngo tugendere. Batekinika ama video ngo twemere, batekinika amakuru babeshya bacuri kukuri ngo twemere. Ubu ngubu tubaze iminsi twicana ku maso bizanakomeza ariko urugendo rurahindutse. Utarumvise nakazi kiwa zijyane na Paul Kagame ubu ngubu hagiye gukora abumvise gusa. Abumvise nibo bagiye gukora urundi rugendo. Urwo rugendo rero n'urw'impindura mitegekere. Sasa tugiye kurwinjira muri rero urugendo kandi mureke murareba urugendo rw'impindura mitegekere turarwinjiramo itariki niyi ngiyi yo gutangira itariki ya mbere z'ukwa 10 kuko turahindura imitegekere turahindura ubutegetsi buriho. Muravudukana karagatsiko kwihambiriye ku murambo wako kakaba karaho kwirwa kaducanga igihe kirageze cyo kugatumura kagende kave mu nzira. Icyo tugiye gukora ni revolution y'abaturage. Revolution bivuga iki? No gukusanya imbaraga z'abaturage zazindi bifitemo zitajya zitsindwa n'ibifaru bimeze tukazegeranya izo mbaraga kabarizo zikora akazi muri iki. Izo mbaraga zikora zite? Izo mbaraga ntabwo ari imbaraga zo kwihorera, ntabwo ari imbaraga zo kumena amaraso, ntabwo ari imbaraga zo kugirira abandi nabi, ni imbaraga zo guharanira uburenganzira bwawe, zo kurwanya karengane no guharanira uburenganzira bwawe. Ibyo bibiri nta wigeze akora icyaha cyo guharanira uburenganzira bwe, nta wigeze akora icyaha cyo kurwanya karengane. Birumvikana rwose. Icyo tugiye gukora ni ibintu bisobanutse rwose. Ni revolution bivuga iki? Ko abaturage bahaguruka bagakoresha imbaraga n'ububasha bafite dore ko n'ubundi ubutegetsi ari ubwabo bakabukoresha barwanya karengane. Niba hari uwihambiriye kuri ako karengane barajyana, ibyo birumvikana, kandi baharanira uburenganzira bwabo kugira ngo bishyireho ubutegetsi bibonamo buzana umutekano n'ubutabera mu gihugu. Ibyo gusa. Ibyo rero bigatuma turwana ku mpembe zingahe? Impembe 3. Urugamba ni ku mpembe 3. Urwo rugamba rw'amahoro. Uruhembe rwa mbere n'urwo kurwanya impuha. Abantu batubeshya ngo Kagame Kagame yarapfuye n'abamuhambye barasaze cyangwa se bakihambire kuri uwo
Murambo nabo bashiririye ubwonko n'inkawe. Kagame yarapfuye utabyemera azamubwira agaragara imbere y'abaturage rimwe guteranya na rimwe bingana kangahe rimwe guteranya na rimwe bingana kabiri uwo mubare wananiye inkotanyi. Niba Kagame ariho nibamwerekana imbere y'abaturage nicyo yatorewe aracyahembwana n'ubu ntabwo yaretse guhembwa. Yapfuye kera ariko aracyahembwa. Niba gihembwa rero bakavuga ko ariho nakora akazi ke nakaye no kujya imbere y'abaturage akabahumuriza mu bihe bikomeye akababwira icyo bagomba gukora niwe muyobozi singewe. Niba atagikakora yaragataye hashize amezi 7 igihe kirageze ngo stop banyarwanda kazi nta president mu kigira yarapfuye nabahaye amakuru mwanze harimo abagishidikanya ariko abayishize ko bayemeye president yaragiye nta gikora yataye akazi. Niba kinariho yataye akazi baba ndi bavuga ngo aracyari ariko nyenza amakuru ntabwo ari ibyo ntekereza ntabwo ari ibyo mpimba ntabwo ari ibyo narose na makuru niyizi nahagazeho atariho umukungu president ntawe ntimuzongera kumubona mubifate gutyo. Perezida Paul Kagame igihe cye cyararangiye ntawe ntimuzongera kumubona bazamushyingurira igihe bashakiye ariko ntimuzongera kumubona mambo kwisha. Yarapfuye hari umuntu wari wanyigishije ngo nze kubibabwira mu kimara wite none nabyibagiwe ye haryo byavuga ngo iki ongera unyohereze kakaja mu mvande ko muri rwa rurimi rwo muri Malawi ngo yarapfuye ngo nabyibagiwe kugira ngo nabo muri Malawi babyumve mu binyandikira aho ngaho muri Malawi ngo yarapfuye bivuga ngo iki muri cya kirimi kiwanyu ni giceho hari simbizi giceho nicyo muri Malawi se ndimi ziranane amwarira ntabwo ari byo Kagame amwarira yarapfuye nicyo bivuga muri cya kirimi ni giceho Stanislas ambwira ni giceho icyo ngicyo cyangwa n'ururimi rwitwa ngo iki Kagame amwarira mubimvugire kugira ngo baba muri Malawi bose babyumve amwarira cyagara kumwara n'ugupfa yarapfuye ababihakana bagutwereke ibyo nabyo bamukure niba ari igihume kigaragara gusa ku muyaga nkuba cyo byonyine ibyo nakazi kabo bigumana icyo gihume. Kagame twari tuzi yagaragara imbere y'abaturage akabahungiye tagakubita akica ariko hari nibura nibyo turabibuze noneho tugiye kuburwa n'igihume igisigo amwarira Kagame yarapfuye niba hari niyigaragaza ibyo kutubura ngo agiye muri Amerika nijoro ngo ariko ngo yawe inama y'intuzi iyo nama yo nayigiye musanga nta muntu uri muri sale na Kagame nta uhari na Freeman yaramperekeje ibyo nibihagarare kuri iyi tariki nta binyoma ibyo ntabyo dugishaka mu birekere bene byo bajye babigaburira bakomeze babirye kugeza igihe muzabavudukanira bakagenda. Uruhembe rwa mbere kurwanya impuha ntihagire ubashuka wari mu Kagame ngo yagiye ngo mu bukwe ngo bwamwishwa abo ngabo mubareke bagumane Kagame wabo uwo si w'abanyarwanda uwo nuwo mwishywa we na mwishywa we uwo ngo atahira amakwe abanyarwanda ntibamubone muri corona. Kagame wihisha kubera ngo katinya corona abanyarwanda bose akabatahanze kugira ngo bayirware mu mwihuriro uwo ngo mu murekere bene we mu murekere umuryango. Kagame wihisha ngo kubera ko hari umusirikare ngo wibize imbunda ngo atazamura niyigendere igumire mu ndaki uwo si uwacu mumurekure amwarira Kagame amwarira akwagira ngo namashini amwarira wagira ngo namashini Kagame muzamumbe mubwira amashingo mbanyire musingo musuhuze muramutse nanjye nagiye mu nama sinamubona ngo mwibwirira amashi. Kagame amwarira yarapfuye imyaka 30 iramuhitanye. Ega yarakoze cyane yarakoze nta buryo bwo butari gushire umuntu wakoze akica na Kizito Mihigo igisekera mwanza akajya kaniga akasinzi gucyo yamushyize mu kanwa gukira sanda akica na Kizito. Uwo munsi narababwiye ngo amaraso aratukura yose ariko ntaremera hari ku itariki 17 nigiye wakoze discours ya mbere ku mugaragaro ndavumana uko nshoboye kose kubera ko byari byandenze ariko ndavuga ngo amaraso icyo gihe nabaye umuhanuzi banza ariko gihe mu buzima bwanjye nabaye umuhanuzi honyine amaraso yose aratukura nayo igitungo aratukura ariko ntaremera Kizito araremereye kurusha y'abanyarwanda na amaraso atari ngombwa. Aya maraso dore icyakoze rero mu mwaka umwe mu mezi angahe Kagame yategereje n'ukwezi ubujunde burirenga niko bavuga mu mashi kunje ingumi ufite Kizito kicuka mena amaraso y'umutagatifu gutyo gusa uharanira ubumwe bw'abanyarwanda uharanira amahoro urwanya bya bindi byose tumaze mu imyaka cya gicuku cy'urupfu kidutwikira agira ngo habandi kizere abaririmbire n'abapfakazi basicyo gatoya babye twifitiye umwana nibura turirimbira akaduha igihozo nibura tugasinzira ijoro rimwe abazibo bacu bakongera bakagaruka bakadutera ariko Kizito yaririmba nibura abantu bakaryama bagasinzira. Kizito yajyaga ajya kuririmbira uriya mukecuru byara Kagame kugira ngo asinzire yajyaga ajya umwana akegura inanga akajya kwa mukecuru hari Asteria akamucurangira uturirimbo umukecuru agahondobera umwana agakururira urugi akigendera. Kagame asubira inyuma afate n'amaboko ya munige kuko ibyo bintu hari umuntu byaha amahoro
uretse n'abantu n'amatungo hari ibintu bajyaga batubuza bati nubaga inka cyangwa intama, reka tuvuge inka, izo nyama ntuzazisomeze amata ya nyina, kirazira. Hari ibintu bidakorwa mu Kinyarwanda. Ntuzarya inyama zishashi ngo uzisomeze amata ya nyina. Urafata umuntu utanga amahoro, utuma abanyarwanda miliyoni zingahe baryama bagasinzira, utuma nyoko wakubyaye aryama agasinzira akagira amahoro, ukaniga ugatekereza ko uzabaho. Ibyo nibyo byo kuvanga amata n'amaganga, ugasomeza inyama amata ya nyina wiyo wazi. Nibyo by'ibyo ngibyo. Ibyo ni amahano, ibyo ntawe bidakungurira, no kwikungurira urajyana n'ubukunguzi. Kagame yarikunguriye kuri iyo ngingo, ibyo biramureba. Cyakora Nyagasani we arirwariza, ibyo byose njya ndenge hakurya y'imva ngo njye kureba ibyahabaye, byaba ari uguca imanza, sindi umucamanza, ntawe ncira urubanza. Mu minsi ishize najya nkunda kuvuga amazina ya bamwe babandi nsanze barwana n'impyisi, natabara impyisi nyine nkaba ngiye kongera kubavuga, ariko reka mbihorere, ntabwo nzongera kuvuga amazina yabo, hato ntazanibeshya nkavuga wenda nuri kubaka ngira ngo nkamwitiranya nuri gusenya. Murabaza aho ndi kuvuga se, niba wiri wawe na wiri ari mu byerekeye kubaka, nanjye nkagira ngo ari gusenya, cyangwa se Kazura, reka sinzongera kubacira imanza, hakanya byahindutse. Ubu twigendeye mu bindi gusa, twigendeye mu byo kubaka u Rwanda. Niduhurira ku bari gusenya aho tuzahabasanga, ariko ntongera kwibeshya. Wiri niba narakwibeshyeho kimwe na Kazura, umbabarire rwose cyane, nshobora kuba naratekereje nkurikije ibyo ndi kubona kuri gusenya, kandi nyamara uri kubaka, birashoboka. Ubwo nkubikiye akabanga, ariko nanjye umbabarire niba naribeshye rwose, nta kibazo, twikomereze. Ariko niduhurira ku rugamba tugasanga uri gusenya, tuzahahurira nta kibazo. Ndagaruka kuri za mbembe 3 tugiye kurwanira. Urwa mbere n'urwo rwo kurwanya ibihuha ngo Kagame ariho, Kagame amwarira, ubwo biranarangiye, yarapfuye, byarashize. Abatubwira ko akiriho, hari ababona Hitler akiriho, hari abakunda abazimu bagakomeza bakabana n'abazimu batari n'abatagatifu nibura. Ibyo ni ibyabo. Kagame amwarira, yarapfuye, arifariki dunia, il est mort, décédé. Kadavere wabo niko yajyaga aririmba. Uruhembe rwa kabiri ni dukora iki ubu ngubu rero. Imyaka 30 irashize, ntabwo dukomeza kwiruka, dukora iki? Uruhembe rwa kane ni twubaka iki, ni ukuvuga gushushanya u Rwanda rw'ejo rukurikira Kagame. Impembe ni zesha, kurwanya impuha. Dukora iki ubu ngubu none? Revolution irashaka kuvuga iki? Ni iki neza tugiye gukora? 1 2 3 4 5 7 8 tuvuge tuti ubutegetsi turabuhiritse, tuzanye ubundi. Niba se ubutegetsi bugiye, harasimburwa iki? Aho ntihajyaho ubundi bumeze nkabwo. Burasimburwa nande? Burasimburwa bute? Twubake u Rwanda rumeze rute? Niho nabwiraga abanyarwanda bamwe na bamwe bati mutangire mushushanya. Hari bamwe ndaza kubasomera babiri batangiye gutanga ibitekerezo ubona ari byiza bishimishije. Dore icyo nifuza, dore icyo nifuza, dore icyo nifuza. Ibyo nibyo abantu bazegeranya, bive mu mushinga, bive mu ikintu gikomeye cyane, bive mu Rwanda abantu bifuza. Atari ubwo Padiri Thomas yicare ngo atekereze akuye mu bitabo, oya, ntago ari ubwo dukeneye. Abanyarwanda baratekereza iki? Barumva u Rwanda baba ari uruhe? Ibitekerezo byiza byubaka, bitakiri bya bindi byo gusebanya no gukekana no kuregana no gushinjanya kugira ngo abantu bamarane. Ibitekerezo byiza byo kubaka bizavamo ikintu gikomeye. Mbere yuko tuvuga zirangingo neza, iby'impuha byo murabizi nyine, Kagame yarapfuye murabizi, abakivuga ko ari ibyo birabareba n'ibigumanira umurambo wabo. Dukora iki na twubaka iki? Izo ni ingingo buri gihe mu biganiro bizaza, bira bitatu bizajya biza. Niba hari impuha zero tuzajya tuzirwanya, ibyo birumvikana, ntabwo tuzazireka. Ariko dukora iki na twubaka iki, nibyo bintu bibiri bikomeye. Iyi revolution rero ifite inkingi. Iyi revolution tugiye gutangira uyu munsi, muvuge ko mu mitwe yacu, mu mitwe yanyu no mu mitima yanyu, banyarwandakazi munyumva muri uyu mugoroba, dutangiye inzira itari yo kwiruka turaswa amasasu n'inkotanyi, turaswa amasasu na Kagame wipfiriye. Dutangiye inzira yo kwihagararaho, yo kubura umutwe ukihagararaho. Hakurya yuko ku munyamaswa yagera igashinga ijosi igahindukira ikakureba, rahira kudafumya mu kiro. Niho tugeze. Banyarwanda ndabasaba ngo izo nyamaswa zibirukaho muhagarare muzirebe, muhangane nazo. Mwe muziruka imyaka 30 50 basaziye mu nzira biruka. Abasaza bacu baratagangaye, baguye mu nzira, barashize kubera kwiruka. Ubu ngubu rubyiruko igihe kirageze ngo kwiruka stop, duhaguruke none turebe uri kutwirukaho, kandi dutagira inzira yo gusubira mu rugo. Revolution nicyo bivuga. Abari mu gihugu muhagarare bwuma, ubu batoteza ubashyira muri guma mu rugo, bambura ibyanyu. Ngiye kubivuga mu kanya, muhagarare mu murebe mu maso none umuvuge muti ibi bintu ntabwo bishoboka. Revolution no kwitangira. Revolution yubakirwa ku ngingi ebyiri.
revolution yubakirwa ku nkingi ebyiri. Revolution ndi kuvuga ni dasesa amaraso, si babandi bavuga ngo nimufate imihoro mutemane. Nge ntabwo ariyo discours, ntihagire uri bibabwira, ibyo bizaba ari discours yenge siyo mbabwira. Ibyo byo gutemana birimo ikibazo gikomeye, dore nibyo Bakame bakoze, bo batemanaga bararasanaga bagakubita n'udufuni, nibyo kimwe. Hari abandi bavuze ati mufate imihoro muteme, ibyo byatugejejeho twarabibonye. Ariko izo si ingufu, ubwo ni ubuswa. Izo si ingufu, izo ni intege nke. Ingufu no kuvuga ngo turahagaze gutya, ingufu z'ukuri, ingufu z'ubutabera zitagamije kumena amaraso ya mugenzi wanjye, zitagamije gusuzugura mugenzi wanjye cyangwa kumwambura ibyo, izo nizo ngufu zikora revolution nyayo. Hari abantu bamaze igihe batekereza ko idashoboka, nyuma irashoboka, dore iwacu yashobotse kandi mwarabibonye ko yatangiye. Ariko uyu munsi ni itariki officielle rwose, ndabibabwiye, dore ni president wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Uyu ni umunsi wo gutangira kugenda tugana mu Rwanda. Turamanuka buke buke, ndushaka tugende n'amaguru. Turatangira kumanuka buke buke twegera u Rwanda. Abari mu Rwanda namwe naho muhagaze, abasirikare hari igihe bajya bakora, mutangira urugendo. Nushaka ntukore na metero ariko uhagaze wumve kuri mu rugendo. Igihe cyatangiye, ana va marche, igihe cyageze. Revolution ishingira ku bintu bibiri bikomeye, bibiri. Icya mbere ni igitekerezo, icya kabiri ni ibikorwa. Igitekerezo ni iki? Igitekerezo no kuvuga ngo niba ubu butegetsi bwaradukandamije, ubu butegetsi bukaba bwaraturenganyije, ubu butegetsi bukaba bwaramenye amaraso, ubu butegetsi bukaba bwarangije ibintu by'abantu bikanabisahura, ubu butegetsi bukaba budashaka kwisubiraho, ubu butegetsi twanze gukorana nabwo. Iyo principe ukayandika mu mutwe yitwa no cooperation. Iyo principe yitwa principe de la no cooperation. No cooperation no kuvuga iki? Ntabwo ngewe ndi butiza amaboko umuntu uri kungirira nabi, ntabwo ndi buhingo n'umuntu uri kunkubita, ntabwo ndi butiza amaboko ngo anyambure ibyanjye. No cooperation. No cooperation kajyana n'ikintu bita ngo ni désobéissance civile. Désobéissance civile bivuga iki? Amategeko yose ampaye n'amabwiriza yose ampaye yo kundenganya nanze kuyakurikiza, do singikorana nawe nabindi. Ubu ni umunsi wa divorce, uyu munsi tariki ya mbere z'ukwa 10 2020, umunsi wa divorce hagati y'ubutegetsi bwa FPR n'abaturage. Dore ndabitangaje ku mugaragaro, ninge president usigaye, undi yarapfuye. Umunsi wa divorce. Divorce no kuvuga gutandukana. Divorce ndayitangaje, dore ninge mukuru w'igihugu nubwo ndi mu buhungiro, undi yarahwereye kera ari mwarira. Ni umunsi wa divorce ndayemeje hagati y'abaturage b'Abanyarwanda n'ubutegetsi bubica. Byarangiye. Divorce ndayisinye pe. Ahubwo ndaza gushaka ikaramu y'umuriro mbisinye. Divorce irarangiye, ndayitangaje, hasigaye no kwishyira mu bikorwa. Désobéissance civile, no coopération. Munyarwandakazi, wumva burakano kaje kugira ngo ibintu bibashe guhinduka. Va mu mujishi wo guheka ubutegetsi bwica abantu, va mu mujishi wo guheka ubutegetsi bwaturimbuye bwamaze abantu, va mu mujishi w'ubutegetsi bwishe Kizito Mihigo bukamuvutsa ubuzima ari umuntu muzima wubaka. Va mu mujishi. Kuva mu mujishi no kuvuga ngo mugiye kwitandukanya mu bice bibiri. Abibereye mu mujishi babiterwa n'ubwoba, babiterwa n'inyungu, ibyo birabareba. Ariko hagiye kuba urundi ruhande rw'abavuye mu mujishi badashaka gukorana na bura butegetsi. Biroroshye cyane, ntimugire ngo ndi kubashora ahantu bari bubarasire. Aho bari bubarasire simba babwira ngo mugere. Birashoboka ko bura butegetsi wabuhirika utagiye ahantu bari bukurasire. Birashoboka cyane, kandi nibyo tugomba gukora ubu ngubu. Ducanye ku maso nabo duhanganye kandi turabaza. Kandi tuzi intege nke zabo. Intege nke zabo turazizi. Va mu mujishi. Va mu mujishi. Umunsi wa divorce wageze. Nta gushyigikira ubutegetsi butwica. Ubutegetsi bukoreshwa n'abapfumu. Nako si abapfumu, abapfumu ni beza. Ejo twatanze ikiganiro ku bahanuzi. Umupfumu ni umuhanuzi. Abapfumu rero harimo amoko abiri. Harimo abapfumu beza bahanura neza, bahanura ibyiza nk'abarya abanyabirabiyoro baduhanuriye igihe kirekire. Bagahanura imyaka magana angahe bagira ngo babwire Abanyarwanda ibizababaho. Barya n'abapfumu beza ni bazima, n'abahanuzi. Abapfumu babe n'abarozi. Abarozi wabo ndubwira umukuru w'igihugu ngo mena amaraso kugira ngo uzagume ku butegetsi. Ngo urya ubwonko ngo bw'umwami ngo uzaguma ku butegetsi cyangwa inyama ze. Icyo cyo nzakigarukaho ikindi gihe. Ibyakorewe umwami Kigeli. Ibyo Kagame yakorewe umwami Kigeli umurambo nzabibabwira. En detail nzabibabwira. Ibyabereye muri Ethiopia nzabibabwira. Abo bapfumu bashika umuntu ngo narya inyama z'umuntu ngo azaramba, ngo narya ubwonko bwazagira ubwenge. Murashirira ahubwo. Divorce ni uyu munsi. Icyo nicyo gikomeye Abanyarwandakazi, ntimugire ngo ibyo ndi kubabwira biroroshye. Numara kwandika mu mutwe wawe ko divorce yabaye, ubwo butegetsi udashaka kongera kubushyigikira. None
aho kugenda ubushyigikira utinya ngo batangire ibyo birarangira uyu munsi. Imyaka 30 ni myinshi cyane, birakabije. Uyu ni umunsi wa mbere, ni itariki ya mbere yo kwibohoza. Ahubwo byandikize tutaririmba, ongera urimbe Kizi, ongera urimbe rwose twumve. Turakoze cyane, tuzakorera u Rwanda, nta nicyo bazadutwara, nta nicyo bazadushoboza. Ubwo rero divorce niyo Banyarwandakazi, mushaka ibintu bihinduka kujya mwirirwa muririra mu mfufu ngo baratumaze, ngo batugire nabi, kandi ibyo muvuga ari byo. Ibyo muvuga ari byo. Igihe kirageze cya divorce. Uburyo uti ngiye ntandukanye n'ubu butegetsi, naba ndi mu Rwanda, naba ndi mu mahanga, ntandukanye nabo. Nta kintu na kimwe nzongera kumvira kuri bura butegetsi. Iyo niyo ntambwe ya mbere ikomeye cyane, ituma ibindi bishoboka. Iyi datewe abantu bagakomeza bagaheka mu ngobyi, uba sogota inkota, ntaho twazagera. Iyo ntambwe nimwe mera kuyitera, izindi turazitera. Iyo yatewe hakurikirwa rero inkingi ya kabiri bita ibikorwa, les actions directes, ibikorwa bipanze neza biri mu ubwenge. Ibyo bikorwa nibyo tuzatindaho muri iyi minsi. Icyo wagikora ntawe tuzahatira kubikora, ariko warangije kumva ko yatandukanye, yagize divorce na buriya butegetsi, azaba akeneye ibikorwa yagiramo uruhare. Mbere yuko mvuga icyo cy'ibikorwa ngo tutangire tubimenye, kuko guhereje tuzatangira kuvuga kimwe cyangwa bibiri ibikorwa abantu bakora. Ubutegetsi icyitwa ubutegetsi kuko nta n'ubukiriho, kikagenda nka nyombere kandi mu gihe cyihuse. Hari abantu babiri bagomba kurwana uru rugamba, babiri, amoko abiri y'abantu bagomba kurwana. Ntabwo mvuga abahutu n'abatutsi, ndabizi ko mwese mwatagangariye hamwe. Ibyo ngibyo ukivyibeshaho we yaba yibeshya, ahubwo twaraharenze kera cyane. Abanyarwanda batagangariye hamwe, Kagame yatwiciye hamwe, yaturenganyirije hamwe, bamwe akabashuka ati mwebwe ariko muri kwibere, mu kandi kanya akagukindura. Ntawe yagerageje gufasha kurusha Kizito ngo amuhaye buruse, ngo yagize ate ngo aricyo yamufashije arangiza akamwica nabi kuriye. Ibyo ngibyo twarahumutse, twacanye ku maso. Ibyo batubeshyaga twabivuyemo, byo guteranya abantu hashingiye kuri hutututsi. Ibyo ngibyo ukibirimo yitwarira. Amoko abiri y'abazarwana urugamba ni bande? Ntabwo ushobora kujya mu ikipe ngo ugiye gukina ngo matche utazi abo muri gukina, utazi izamutsinda mu igitego. Nibi ni kimwe. Ntabwo turi bujye muri iyi revolution mukavuye mukaduruvayo, tutazi aho tuva naho tujya, tutazi abo turi kumwe nabo tutari kumwe. Ndabababwira neza, mbabwire umwanzi w'Abanyarwanda ninde, ari nawe mugomba kurwanya. Umwanzi w'Abanyarwanda ninde? Ariko se umurwana shyaka ushaka kugira icyo ageraho ninde? N'abantu babiri bazarwana urugamba, bamoko abiri. Abambere ni umuntu wese warengagijwe n'iyi regime, niwe mpamagaye wenyine. Abo yahaye amata bitwa abanyamurengwe bagashize. Abanyamurengwe bagashize abo ntabwo dukeneye muri urugamba, kereka nibahinduka bakajya ku ruhande rw'abana bari bashatse izina ryiza ngo ni rubanda igoka. Rwa rubanda yagokejwe, yarenganye. Niba FPR ingi ya Kagame barakurenganyije n'akantu gatoya, wowe turi kumwe, wowe uzarwana urugamba. Uru rugamba nubwo abantu barenganye, ariko bakitonda. Ntabwo ari urugamba rwo kujya guhora ngo nararenganye reka njye guhora nanjye nzarenganya abandi, oya. Ariko iyo warenganye, hari ibintu bibonwa n'umuntu warenganyijwe wenyine. Hari amaso abona, hari ibintu bimwe nako umuntu ari birebwa bikabonwa n'amaso yarize yonyine. Amaso y'abatesi ataraye abanyamurengwe bagashize, hari byo igihugu kimeze neza, kiragenda ni Singapore, ahubwo nta nicyo abanyaburayi baturusha, twateye imbere. Abo ngabo ntabwo dukeneye, nibigumire muri ibyo. Hari igihe bazasanga inzu zabo ziri mu kindi gihugu, niko navuga. No kuvuga abaturage nyabaturage barengagijwe bahagurutse. Umuntu wese ufite ikintu yarenganye kuri la regime, afite icyo yiziho, afite icyo apfana nayo. Abo ngabo nibo bagomba gukora revolution. Kandi murabyumva, uwice umuntu, uwabujijwe akazi, uwabujijwe buruse kandi yarayikwiye, uwafunzwe ku buntu, uwambuwe ibye, uwafungiwe abantu ku buntu, uwatorongerejwe abantu ku buntu, uwabujijwe kuvuga igitekerezo cye, uwakoze abandi bagahembwa. Umuntu wese warenganye niwe urwana urugamba, kandi abarenganye muri kiriya gihugu ni benshi. Umubare ndawose ni benshi cyane. Abiriya regime yarenganyije, abo nibo bagomba kurwana urugamba. Umuntu warenganyijwe n'iriya regime, ubu umuhutu w'umututsi w'umutwe haguruka, igihe cyawe cyageze. Igihe cyawe cyageze, gira icyo ukora ubu ngubu. Niyo kaba gatoya ariko uragira icyo ukora, kuko nyine wowe ugomba gukora. Muri biriya bikorwa byose bizavugwa, tangira upanga ibyawe. Icyambere ariko mu mutwe wandike ngo divorce byarangiye, yasinywe. Icya kabiri, biriya bikorwa bindi bigiye kuza byo kubangamira ubutegetsi, nta kubugirira impuhwe. Ntabwo ubutegetsi bwa FPR butari ubwo kugirirwa impuhwe. Ntabwo ubutegetsi bwa karagatsiko ari ubwo kugirirwa impuhwe bivugire ku mugaragaro. Ntabwo zabigutugiriye, ntabwo zabigiriye Abanyarwanda. Izo mpuhwe batagiriye Abanyarwanda murazibagirira kubera iki? Ntabwo ari kubabwira mu mwica abandi.
ariko ubutegetsi bukureho. Kubera iki? Ubutegetsi n'ubundi no bwa rubanda no kwisubiza ibyanyuga ntawe mu byaka, ntawe mu biburana. Ubutegetsi n'ubwa rubanda, ni musubire mu maboko ya rubanda. Umujura wari warabwibwe yarapfuye, ni mu busubirane. Nicyo revolution bivuga, nta kindi. uwarenganyijwe uwarenganye, niba wari cyo FPR aho kuririra mu mfufu uvuga ngo barandengagije abanjye, haraho nagomba kugira bambujije kugera, hari bansubije inyuma, baransigingije, naracuruzaga aribo ncururiza, nacuruza bakanyambura. Igihe kirageze, gira icyo ukora. Nukomeza kwituramira gutyo gusa ibyo birakureba, ariko igihe kirageze, niba wararenganye ko igira icyo ukora. Gira icyo ukora. Uwa kabiri uzarwara urugamba ni abantu bihariye. Abo bantu bihariye ndabatindaho kuko bafite izina. Hari umugani kera nigeze guca, uwo mugani ndawukunda cyane, umuhigi. Nawe usomye mu gitabo cy'umupadiri w'umuyezuwiti, ngo umuhigi wagiye guhiga ari ibere mu ishyamba, agenda areba nyine aho afata inkwara, aho afata agaki, aza kubona ahantu igi. Iryo gi ararireba, yumva rimuteye amatsiko, araritora. Igi bisanzwe. Aragenda, yari afite inkoko ye irarira, sinzi niba ariko no mu Rwanda hose bavuga kurarira, arishyira mu cyogo cy'inkoko ye yarariraga. Ntabwo ryasaga neza n'andi magi iyo nkoko, ariko akajya ricunga ngo arebe ikizasohokamo. Bukeye inkoko ituraze mu magi nyine, hatangira gusohokamo abana b'inkoko, no muri ryagi hasohokamo ikintu cyenda gusa n'inkoko, kirasohoka. Akajya gicungisha ijisho, arareba. Cya kintu kirakura, gikurana n'izo nkoko, kikajya gisesa nk'inkoko, kikajya kiganira nk'inkoko, cyagerageza gusimbuka ntikirengaho inkoko zitarenga nyine, kibana nazo, kiba inkoko mu zindi. Ariko kikagira ingeso, ako gasimba kikagira ingeso, icyo gikoko cy'ubwo kikagira ingeso, kikajya kireba hejuru, kigakunda kureba inyoni zo mu kirere. Bukeye kiza kubwira nyina nyine, iyo nkoko nyine kiza kuyibwira ngo ariko iriya nyoni ndayireba nkumva rwose ndayikunze cyane. Iriya nyoni ni bwoko ki? Iriya nyoni ntera ishema rwose. Iriya nyoni ndayireba nkumva sinzi ukuntu mbaye. Nyina imubwira ati ariko warasize wowe uri inkoko, uri umwana wanjye, uri inkoko. Iriya nyoni ubona hari hejuru yitwa Kagoma. Kagoma rero yo ni umwami w'ikirere, ishinzwe koga ikirere. Iriya ni inyamaswa powerful, ifite ingufu cyane, kuko nyine yagenewe yo gutura mu kirere, iraguruka kuriya neza. Ni Kagoma nyine, ni umwami w'ikirere. Cya gikoko cy'ubundi bwoko kiti ndayiyumva miriya nyine, nuko ndi inkoko atariko ndayiyumvamo nyine. Ati guma aho ngaho, jya gusesa, agenda ukure ibyo aho, ariko reka mbyihorere. Ati jya gusesa, ibindi byo kureba mu kirere ubyihoreye, wowe ntabwo uri Kagoma, wowe uri inkoko, byihorere. Umva, icyo kintu bagiraga ngo ni inkoko yari Kagoma, ryari rya Kagoma. Ikibazo yagize nuko yari Kagoma nyayo, niyo mpamvu yiyumvaga muri Kagoma yo mu kirere. Ariko ikibazo yafite no kubyirukana n'inkoko, ikabyirukana n'inkoko, igasangira nazo, ikabana nazo. Yashaka gusimbuka zikayigarura, ati wewe wa nkoko ushaka gusimbuka cyane bite manuka. Dufite abantu b'abarideri muri twebwe, Kagoma zuzuye neza zo mu kirere. Ariko kubera kubana n'abandi bameze nk'inkoko, wajya gufata ijambo ngo wigize mu gitangaza, wigize umunyapolitiki, wigize inshanutsi, reka yaba ari umukobwa we cyangwa ari umudamu, wigize ingare, wigize iki, cisha mu bake. Nta mugore ukora ibyo, nta mukobwa ukora ibyo. Ukaba bagusubije hasi, bakumanuye amaguru nka ya nkoko yabwiraga Kagoma ngo nigume gusesa nk'izindi nkoko. Aba bantu turabafite mu gihugu no hanze. Aba bantu barakenewe, igihe cyabo kirageze. Ni abarideri nyabarideri, aba nibo bagomba kuyobora iyi revolution. Nibatobore bavuge, bajya hagaragara bavuge. Ukubwira ngo manuka, ngo nta mukobwa ukora gutyo, ngo nta mukobwa w'inshinzi, ngo nta mugore, bareke. Igihe cyo kurwana urugamba kirageze. Niba ari ugomba gutumura umutumure, si bikuvuga kumena amaraso, ariko niba ugomba gufata ijambo akagira usubiza mu mwanya we, hamusubize. Ariko tureke gukomeza gutinya ubutegetsi butwica, ngo ntiwavuga ngo bazakwica, ngo bazagira gute. Ubundi se bishe bakeya. Ni mutobore mubwire bari abategetsi babicanyi bagize nabi, wenda nabo bahinduka, nta wamenya. Erega nabo n'abantu kandi n'abavandimwe bacu. Uyenda nabo bahinduka bakavuga bati ariko twishimye imyaka 30, igihe kirageze ngo ducishe makeya, tunasaba imbabazi, tunatuze, ubutegetsi nyine bwaducitse, hajyeho abandi bayobora igihugu neza. Birashoboka nabo n'abavandimwe, ndabazi hari abatangiye kurira kubera ko babona ibintu byabakomeranye. Ubutegetsi bwatangiye kwisubira inyuma ngo bukarya abana babwo, wabona ubutoro tugasimbuka, ugatangira kubona ububi bwabwo.
abo ngabo mubaha amahoro. Niko Kizito yavugaga ngo kugira ngo ibintu bizakemuke muri kiriya gihugu, abahemutse n'abahemukiranye bagomba kuzageraho bahana umukono, bakavugana kandi bagafashanya. Icyo nicyo twakwifuza, kandi ndakivuze ku mugaragaro revolution igitangira, nimuzigere mukibagira. Abahemutse n'abahemukiwe twagombye kugera ahantu tuganira tugafatanya kubaka igihugu, kuko abahemukiwe bonyine nubwo ndi kuvuga ngo abarenganye nibo batangiza revolution birumvikana, ariko izaba yo yuzuye abahemukaga nibava kwizima bakaba bafatanya natwe, kandi bizagerwaho. Mureke muzareba abahemutse n'abahemukiranye nitugera ahantu bashobora kwicarana mu gihugu bakumvikana. Uwahemutse birumvikana ko nta shema afite by'uko yahemutse, ntabwo bazamusingiza ngo bamwambike imidari kuko yahemutse, yisha abantu, yahemukiye abandi, ariko nibura azaba afite ubuzima bwo, afite uburenganzira bwo kubaho, afite uburenganzira bwo kugira icyo atunga, afite uburenganzira bw'abandi banyarwanda. Ibyo kandi birashoboka. Ibyo ngibyo bizaza muri bya ndi twubaka iki, twubaka u Rwanda ruteye gute, twubaka u Rwanda rumeze gute. Ngibyo dongera bisubiremo gatoya, impembe n'eshatu, kurwanya impuha, dukora iki na twubaka iki. Abazarwana urwo rugamba ni batatu: uwarenganye n'umurideri wa undi Kagoma muhaguruke mu rubyiruko, Kagoma muhaguruke cyane cyane mu badamu, umuntu wiyumva mwako kantu kose ko afite ikintu yakora. Dore ngende baganiza nkavuga ndashaka kuba umukuru w'igihugu, numva bindimo, ndumva babintoreye nabigeraho. Ngende Kagoma bizo ndabizi ko ndiyo rwose. Ariko hari n'izindi zinandushije ubushobozi, ariko zibana n'inkoko, ajya kuvuga ati ngewe bira nabikora nkanarusha na Padiri Thomas rwose, nkanabisobanura neza kumurusha, bati iceceka, nta mugore uvuga ibyo, nta mukobwa uvuga ibyo, wagahunguza igerezaho bazakwica. Oya, izo Kagoma nizitobore zijye mu kirere, Kagoma zose nizizamuke zijye mu kirere, zihuriremo. Ntabwo muzahurira mu cyogo cy'inkoko. Kagoma umuntu uri kwiyumvamo wese ko ari ikintu yakora, yaba ari mu Rwanda yaba ari mu mahanga, najya hagaragara mu bwenge nanone. Ariko Kagoma nizizamuke mu kirere, nizikora ko zishoboye, zizahurirayo, zizumvika, nizo zizadukiza, zizayobora bariya abantu barenganye, zibereka icyo bagomba gukora. Ndumva ari byo jambo nari ryo kubagura muri ubugoro. Za Kagoma nizigaragara, nta nuko nizigaragara. Kagoma nigaragara isesa iri gusimbukana n'inkoko. Kagoma nikora uko ishoboye kose, ijye mu kirere, ireba aho izindi za Kagoma ziri, bahurire mu kirere. Babantu bajya bibaza ngo gushyira hamwe, kugira ngo murashyira hamwe sibiki, murashyira hamwe ubusa. Kagoma nizo zashyira hamwe, nizizamuke mu kirere, zizahurirayo, zizumvikana, byanze bikunze, zizakora ikipe ya Kagoma. Iyo kipe ya Kagoma izatugirira akamaro. Mureke muzareba. Icyo gitekerezo twigeze kugitanga muri 2012. Twigeze gukora ikipe yitwaga Kagoma Shenge, bajyaga bandikirana, niba bakibaho bakibyibuka, bongere bazamuke, bongere bavuke, bongere bagaragare, bongere bigaragaze, bajye mu kirere. Kagoma rero ubuzigiye guhurira mu kirere wampaye. Reka ndeke kubarambira muri uyu mugoroba. Umunsi wa revolution wageze, nagira ngo mbabwire ngo uyu umunsi wa divorce n'ubutegetsi bwa FPR. Divorce nya divorce, nta mpamvu yo gukomeza gushikira bari abantu bica abantu. Ubashyigikiye mugomba kumubona nk'ikibazo, kandi mukabona nk'umwanzi w'u Rwanda. Niko bimeze. Bajyaga batwita abanzi batarabona. Abantu bagishyikiye bura butegetsi buyobowe n'umurambo, bushaka kutwigisha kuyoborwa n'umurambo, abo bantu nibo banzi b'igihugu. Ubu ngubu niko bimeze. Abanzi ni bariya, mutangire mu nabibite nibyo. Ntose babuzwa n'iki kuba abanzi. Kw'igihugu dushaka kubaka bo bari kugisenya, ko bamaze kandi imyaka 30 basenya abantu. Ubu se turabashima mu ibikino no tugiye kubambika imidari. Hari umugabo ufunze arengana, yarambabaje witwa Damian ugeze kuba prime minister. Uwo Kagame yaramuhamagariwe mu biro, aramubwira ati ngumva kubwira wa mugabo, undi ati bitese, ati wa muhutuwe naguhaye umwanya ubu none ugiye kugira akamaro. Ati ngaho gamubwira, ati wowe urabona ushinzwe gutanga imidari, ubu ugiye kure mu mudari utarigeze ubaho mu Rwanda. Umuntu w'intwari w'igitangaza, kandi numara kuwurema ujye muri parlement, mu badepite no mu basenateri, uwo mudari udefande, bawutore mu itegeko, uzawunyambike. Damian umuhutu wawe araseka, aratembagara ati ndumiwe, nyakubahwa uzabanza upfe tuzabona kuwukwambika. Damian uwo wamufungura abanza yamwambika, noneho ko yapfuye. Damian uwo munsi yari yiciriye urwo gupfa, ntarapfa ariko arafunze. Mwabonye ko bamusuzugura bwa bwana bamumanura. Prime Minister ngo yatanze sheke zitagira provision. Damian yamyigirira amafaranga, yamyigirira imitungo, none ubu ngubu baramusuzugura, baramurindagije, sinzi iyo bamutaye yongiye mu buroko, wenda yavuye mu muka ntawamenye ko daherutse no kumubona. Damian Prime Minister rwose yazize iki? Yavugishije uko ati umudari umeze utyo wagira ngo nuwa Nyagasani, turawukwambika ukiri ugihumeka. Ndiyavuze Nyagasani afandi rwose, uwo mudari twakuwambika kugira uzabanza abikugira mu rwenya atazi ibyo ari kuvuga. Cyakora yarahanuye nyine. Iyo abakuru b'ibihugu batangiye kwiha amatitre ameze nk'ay'Imana, umenye ko bagiye gupfa. Uko uzamuka umudamu, ejo twakoranye ikiganiro witwa Flora rwose Karekezi uba muri Canada. Ibyo bibazo yabira bizanye bituma abantu babiganiraho.
uri umukuru w'igihugu, abakuru b'i Roma babitaga n'imana, ibigirwamana cyangwa ba divinity. Iyo uri umukuru w'igihugu nawe ugatangira kumva wabaye ikigirwamana, karakubayeho uba wapfuye, ukubita ikivuga aho bagahita banagushyingura. Paul Kagame yavuze byinshi, ariko ejo bundi yasabye umudari utagira Damiyani ngo agomba kumwambika w'igitangaza utarigeze ubaho. Mwari mwabonye n'inkuru zatangiye gusohoka mu gihe ko umuryango w'abakagara ari wo muryango ukoze ibintu by'akataraboneka mu Rwanda. Nimwazibonye izo nkuru n'ingewe zanditse ngo umuryango byari byatangiye byashyushye, mu gihe muzisubiremo inkuru bari kwandika ku muryango wo kwa Bakagame, abakagara, ukuntu bakoze ibikorwa by'indashyikirwa mu Rwanda hose. Bari guteguriza umudari Damiyani yagombaga gutanga, umudari w'igitangaza. None Kagame apfuye atawambaye. Umudari akwiye n'uriya nyine wo gushirira ubwonko nta kundi. Y'umukuru w'igihugu, reka nanjye nihanurire, nibwirira abazaba abakuru b'igihugu, nanjye ndabyifuza, sinzi niba nzabigeraho, ariko abazabigeraho. Y'umukuru w'igihugu yatangiye kumva ashaka we ku giti cye kwiha amatitre arenze ari mu itegeko nshinga, abagiye gupfa, abari kwihanurira gupfa. Imana izabibarinde, katwikomereze. None rero bavandimwe, umunsi wa divorce wageze, gutandukana n'ubutegetsi, ubutegetsi bwica, ubutegetsi buyobowe n'umuramba, ubutegetsi butakiriho mu by'ukuri. Reka guhirika buriya butegetsi biroroshye, hasigaye rero kumvikana ku bikorwa, kubera ko none ari umunsi wa mbere wa revolution. Nibura ndababwira igikorwa kimwe cyangwa bibiri, igikorwa kimwe kigomba gukorwa, cyangwa se icyerekezo cy'ibikorwa, kuko ibikorwa bishobora kuba byinshi. Umva rero, ibikorwa bizajya mu byerekezo bibiri gusa, ntabwo ari byinshi. Ibikorwa bizajya mu byerekezo bibiri. Ibyerekezo byerekeye kugaragaza akababaro k'abarenganye, iyo ni imyigaragambyo. Amatsinda yose yarenganye yaranatangiye mu by'ukuri, ariko mumenye ko niba abamotari bari kwigaragambya, abamotari bagomba guhaguruka bakigaragambya, bakagaragaza akarengane kabo, kandi bakanga byaba imashini babahaye bakabijugunya, byaba imashini bibiba mu bijugunye, byaba imashini. Icyo ni igikorwa cya mbere cya no cooperation. Byaba imashini babahaye ntimuzongere kubyishyura kandi munabijugunye. Nibyo ubwo revolution yagira bayatangiye. Abanyonzi, umunyonzi ngo yambare casque igura ibihumbi, harya ngo ibihumbi 70 ngahe, atwara umuntu akamuha inoti y'ijana, ariko ngo aramwambika casque ngo igura ibihumbi 670 ngahe, 10 na bingahe. Iyo noti y'ijana izagera kuri ya makaske ryari? Abanyonzi ibyo bikaske baba mu bijugunye, kandi amafaranga ntuzongere kwatanga. Ndababwiza ukuri, mutangire mucyo, nta bindi. Umuntu groupe yose iriho akarengane ibyanjye. Ejo tuzagaruka kuri babandi bagasyata, abavyeyi batera hejuru, barengana, babanyacyangugu bamenera amazi, bose ayo magroupe tuzayagarukaho. Nandi tutazi, mutere hejuru buri groupe yose, buri association, buri tsinda, buri company yarenganye, mutere hejuru, mutangire imyigaragambyo mutangire muri uyu mugoroba, mutangire mu itekerezo ko muzayigenza, mugaragaze akababaro kanyu, ariko harimo n'akakandi ka no cooperation. Ntabwo wowe umuntu ari kuguca amafaranga ya moto ndiri mu muhanda yarifunze, aguciye amande, none ngo uzagaruke ngo umwinginge ngo agukureho ayo mande, no kandi ari we wabikoze. Ariko se nimwumva mwebwe umukina ahuri, ntabwo azabikora, ntabwo azayakuraho, no kukurindagiza gusa. Mwange kuyatanga niba mufite ubushobozi bwo kwanga kuyatanga. No cooperation, divorce ntacyo mugipfana niyo leta. Ibyo bikorwa mu bitekereze neza mu magroupe mwe arimwe abantu barenganye, mukaba mufite n'amahirwe kuba mufite za association, mukaba mufite amahirwe kugira za sendika zanyu, muzikoreshe mwanga akasuzuguro n'akarengane ayo magroupe. Icyo cyitwa imyigaragambyo. Igikorwa cya kabiri kirakomeye kurushaho, cyo turabanza tukige neza, kandi twakomeje kukibabwira. Niba ubutegetsi bumeze kuri bufata abantu ukabashyira ku ngoyi, nuko hari ababufasha ba hafi. Abo ni bande? Ni Mutwara Sibo na za ntoragura mayugize uryo ku ruhembe rw'iburyo n'ubwo ku ruhembe rw'ibumoso, ni Mudugudu na Mutekano, ni Gitifu w'Akagari na Sedo, na Gitifu w'Umurenge. Abo bantu mubarebye, abo bonyine. Kagame mumwihorera apfuye kera, umudamu we mu muhamahoro, abana be mu bahamahoro bazijyana cyangwa se bigumire mu gihugu, ibyo birabareba. Nibagira ibyo babazwa bazabibazwa, niba ntabyo babazwa nta kibazo. Mwebwe abo ngabo ni mubihorere. Kagame yaripfiriye, ubutegetsi bwo hejuru ntabwo kibaho. Mwirebera abantu bababoshye nyabo. Revolution naho igomba kubera. Niyo mpamvu revolution izabera he? Izabera mu isibo, izabera mu mudugudu, izabera mu kagari no mu murenge gusa, nta handi. Mwikwirwa mujya hejuru. Bari abantu ni mubacunge neza, uwitwa Mutwara Sibo na za ntoreze bamenye neza ni kana kabari he, barara he, bimeze bite, baraye he, bagiye bya bindi byabo byo guhamagara amatelefone baza gukubitisha abantu, bihagarare muri uyu mugoroba. Ariko mwendere geste cyangwa mwenderere mumufate Banyarwanda, mumufate, ikizaba muzamumuti.
ikizaba muzanywa umuti mutwara sibo n'intorezi bazana ya manyanga bazana ngo baje kubacisha amafaranga baza mubafate maze murebe nimubafata mu masibo 100-200 abandi bazahunga badahunga bazaba batagatifu baba abantu bazima mudugudu na mutekano bigize ibitangaza mubafate ntabwo ndi kubabwira ngo mubice mubafate mubafungira ahantu urabona mubafungira ahantu maze murebe ababishobora mugere kwa gitifu w'akagari ntabwo byose biba mu ijoro rimwe ntibitangira mu munsi umwe ariko abantu mubamenye sibure nabo ngabo kubera iki ntago ari kubarenganya kandi abakora neza nta n'impamvu yo kubagirira nabi nta n'impamvu yo kubareba nabi niba bakora neza babafasha abo ni abantu beza muri kumwe ariko bari bigize ibitangaza abagambanira abaturage bakubitisha abaturage bazana ingera gutabara na polisi ngo bagire nabi abo ngabo nabo umwanzi wanyu ntumushakire kure abo nibo bababoshye nimubikuramo naba basirikare bajya bahamagara bazijyana kazura ahubwo atangira ahamagara abasirikare babakure mu giturage atangira abahamagare nabo abajyane mu bigo cyangwa bizubake ahamagara abasirikare n'abapolisi batagize icyo bamaze bagende bave mu baturage nibaguma mu baturage abo bapolisi n'abo basirikare ndabifuriza kwifatanya n'abaturage nta kindi nabo n'abana b'abanyarwanda bapolisi basirikare muri mu giturage mwifatanya n'abaturage cyakora mufate mutekano na mudugudu mufate mutwara sibo n'intoreze ebyiri intoragura amayugi yo ku ruhembe rw'iburyo n'iyo ku ruhembe rw'ibumoso mufate gitifu w'akagari na sedu mufate na gitifu w'umurenge abo gusa abo ni benshi mu rwego rw'umurenge abo ni benshi mufata abo ngabo nibo babahejeje kuntu ntago ari Kagame nibo bashyira mu bikorwa y'amabwiriza ya wa mupfumu cyakora Sarongo jyawe mumubonye nyine ntacyo nzamubafatira nababwiye ko atinya basizwe amavuta we nzamubafatira ntimwamushobora we nzamubafatira mu mwihorere n'amaboko gutya wowe nzamwifatira ariko mwere mwifatire bariya namwe murabashoboye muranabazi neza murebe ko revolution idatangira ubwo kandi revolution yatangiye nuko nguko mushakishirizaho mungirire ikizere gato mwemere ibyo ndi kubabwira mushakishirizaho murebe ko igihugu mu minsi 8 kitaba cyahindutse rega nari ibikorwa byinshi ngiye ngomba kubabwira nimwe muzi icyo mugomba gukora nimwebwe mwambuwe amazu nimwebwe mwambuwe imirima nimwebwe mwambuwe byose nimwe mwambuwe ibishanga imirima yo kumyeya nimwebwe bari gusatagurira amato muzi icyo mugomba gukora abo ngabo babarenganya mwibarika mubafate wa wundi witwa Mupagasi aracyasatura amato niba mumufate ariko mumufate mwabaye muti abagabo 50 uwo mugabo bagiye kumufata yabananira 50 yameneye amato wese ko yamenye amato yake ubwa bundi bwe namwe mujanja buri ibyo nabyo revolution ni icyo nta kindi nibibashobokera mu rugero byabaturukaho ndimumena amaraso y'umuntu ndimukore no ku mubiri ariko mumufate uwo nguwo wigize akagarara wese ko afata abandi revolution ni iyo nuko itangiye divorce n'ubutegetsi ndimubushyigikire abantu babukorera cyane cyane abo batsikamira nibo banzi banyu mwishakishiriza kure ni umupadiri uri kubabwira mbahaye solution nta cyaha kirimo abe na busa solution biravuga ngo icyaha cyanyu niba harimo n'icyaha kirakijijwe nyagasani turi kumwe Yuzi nyagasani akunda karengane cyangwa aba ku ruhande rw'abanebwa ubusi revolution muri kubona iri gukorwa kubw'imbaraga z'abantu gusa kubw'imbaraga z'umubiri n'amaraso nyagasani birimo abakijije president wari warabamaze nta rusasu ruvuze nta kudeta ibaye none mwebwe mwinanirwe niba muri bicucu nyagasani azabaruka ariko yavuze nabafasha ntimubibone muzamuri ibipfu azabihora mutaganga nyagasani yabakoreye igikomeye yabegerejeho Kagame ntazagaruka niwe mwatinyaga bari abamudugudu nibo babanani mubafate ndabibabwiye mubafate sha ikizaba noneho Kazura azaze kubatabara mubafate ababatagangaje revolution niyo ntimuyishakira handi ntabindi amatsinda reka nongere mbisubiremo amatsinda y'abantu barenganye bafite akarengane murakazi kundusha mwigaragambye neza cyakora haraza wenda gukenerwa nk'ibintu bibiri niba mubishoboye kugira ifirimbi umuntu w'umuyobozi w'ubu butegetsi bwatumaze witaragaje akigira uko atari mumuvugiriza ifirimbi icyakora ndaza kubasaba igikorwa kimwe kizatangira ejo ku isaha ya saa 12 z'umugoroba igihe tuzatangira ikindi kiganiro cy'urugendo rw'impinduramitegekere nari kwifuza ngo abafite amafirimbi saa 12 tuzafata iminota 5 yo kuvuza ifirimbi nanjye nzayizana hano ariko saba abaturanye nzabakirara ko batazamenya ibyo turimo ubumvise mvugije ifirimbi iminota 5 ndibansinda hano abazungu nzayishyira mu kanwa gusa sinzayivuza kuko hano bo ntibazi ibyo turimo iwacu timuzanyorohera
kuko hano siho navugiriza ifirimbi nifuza kuyivuza wenda nzayivuzaho gatoya nk'isegonda imwe sibyo ariko mu Rwanda muzatangira diziwiteri ku isaha ya saa 12 z'umugoroba muzavuza amafirimbi mu gihugu cyose iminota 5 nicyo gikorwa cya mbere cya revolution tuzaba dukoze 5 gusa nicyo nsozereza ndabasabye abanyarwandakazi utarabona ifirimbi arayibonye undazirirwa yihiga ejo saa 12 aho turi hose mu midugudu yacu mu ngo zacu wenda muzakinga amazu muvuze ifirimbi iminota 5 mu gihugu hose ifirimbi ya revolution ejo ku itariki ya 2 none wari umunsi wa mbere twagomba kuganira ku mabwiriza ya revolution ejo ku munsi wa 2 ya 2 z'ukwa 10 ni umunsi wa mbere wa revolution yo gutangira igikorwa cya mbere kizaba kuvuza ifirimbi saa 12 iminota 5 yose muvuza ifirimbi ufite ingoma zayivuze ufite ideba zarivuze wenda muzikingirane mu nzu mubivuze mubwire bari abantu ko revolution yatangiye nicyo kimenyetso cyonyine gikomeye cyo kirahagije ahasigaye bya bindi twavugaga bizagenda tubisubiramo kimwe namwe mu bisubiranemo namwe mu bibwirane maze mu ndebere ko ibintu bidatungana hari uzaza kukurasa ngo avugira ifirimbi yuyivugije se yuyivugije ra yaba yavugaga mu gihugu hose iminota 5 gusa ifirimbi nanjye yanyaza abanayizanye ejo nzayivuza njye isegonda nimwe kugira ngo bazungu batansinda hano ariko kuko ntabwo twabavugiriza ifirimbi ntabwo nta revolution bari gukoraho iminota 5 ifirimbi ku mugoroba saa 12 maze murebe icyo gusa bamudugudu nabamutegana nibadahunga kubera ifirimbi ku munsi ukurikiyeho kuzajya kubareba kuzajya kubasha ariko abakora neza nta mpamvu yo kubagira nabi nta mpamvu yo kubavugiriza amafirimbi niba bakora neza niba babafasha n'abana bacu ariko baba bigize kagarara ifirimbi zabirukana yonyine reka nsozereza hanga abavandimwe igikorwa cya mbere turacyumvikanye turi gusobanura mu mutwe uko tugomba kubyumva uyu munsi ni divorce yirabaye ninjye bagomba kuyikora kuko ari ngiye president usigaye divorce yabaye hagati y'abaturage n'iya leta idakora n'agatsiko mu byukuri agatsiko kaziritsa abantu kaziritsa abaministre kaziritsa karagatsiko nayo basinye divorce yabaye none ejo no kubavugiriza ifirimbi ya mbere saa 12 z'umugoroba nanjye zaba nicaye hano muri studio ndi kubareba ndi kubaganiriza ifirimbi minota 5 ya mbere niyo kuvuza ifirimbi nsari bavugirizamo hano abazungu bashaka bazimanike ifirimbi minota 5 ifirimbi ya revolution zavuga ejo saa 12 ahasigaye rero muzibuka bya bindi ibikorwa by'aya magurupe yarenganye ntimukomeze guturama hari abatangiye kwivugira mutinyuke mwivugire Kagame ntacyo azabatwara abarideri bajye hanze bagaragare bayobora abaturage kandi babarimo Imana ikigenda byose abarideri babandi za kagoma zijye mu kirere ziguruke ziyobora abaturage ntabwo ari Padiri Thomas uzabayobora ntabwo ntari ndi kure nicyo nashobora nagikora nakibafasha ariko kagoma zibarimo nizijye imbere zigaragare wikomeza kuguma mwigi kandi uri kagoma none abanyarwandakazi ndabashimiye ko iki kiganiro mwagikurikiye tukaba dutangiye umunsi wa mbere wa revolution ejo tukazaba tuzavuza ifirimbi saa 12 yo gutangira revolution ubundi bikorwa byose bindi bikazaza Imana mwese bampera umugisha mbatuye akaririmbo ka Kizito Mihigo rwose mu gusoza dore ngaka ndakabahaye ubundi ejo tuzaganira neza kurushaho n'abari abavandimwe bari kungurana ibitekerezo